Ariko Mana koko, Mana yo mu ijuru, Mana yaremye isi n'ijuru ikarema n'inyanja, ubu koko iwacu banzize kuba nsaziye mu rugo nta ruhare nabigizemo? Ubu se ndabigenza? Ubu ninde muhungu uri bunteturure koko? Kamamagare Tuyizere numve. Allo, Tuyize, ya gahunda nakubwiye ukuntu wangira umugore koko, warebye ukabyigaho ukamfasha. Noneho no mu rugo iwacu bandambiwe, banyirukanye, bambwiye ngo wapi wapi, ntabwo nta bagore babiri mu rugo. Sinzi pe, ninginze wambabariye ngo nta kintu wamarira. Mana yanjye, ntuse nderekeza hehe ko izo numva abatizo rwose, wambabarire ntankatire. Ariko uzi igitekerezo? Reka muhamagare aza ndebe hano, kuko iyo umuntu mwinginze muri kumwe hari igihe agira impuhwe. Batizo, Batizo, mwana twareranwe, ese Bati waje hano nkakubwira? Mwana wama, umva, nicaye hahandi munsi mu ntanzi z'urugo, munsi y'urugo niho nicaye. Ngwino wirukankana nk'umunota umwe wungezeho, ndakwinginze, banguka ukabyara. Data we, Batize, mbabarira nyuma. None? Uratebutse wowe ukabyara. Waje mu bijumba. Icara ahangaha nkubwire nkuyagire, wowe ukagira inka n'amafaranga. Byagenze ute? Mwana wama, banyirukanye iwacu. Iwanyu bakwirukanye? Banyirukanye pe. Ubwo wakoze iki? Ngo igihe nahereye mbarira ibiryo, ngo wapi pe, ngo ntabwo, ngo nta mpamvu yo kugaburira umwana, umuntu w'imyaka 35, ngo aho bigeze ni ugushaka k'urwanjye, ngo ninshaka urugo rwanjye ndujyemo. Ese wabuze umuhungu ujya kugwaho? Ariko ni wowe wabengaga. Ni njye wabengaga. Kubenga buriya, Ko kubenga ni icyaha. Batizo, ko twari tuziranye, kutigeze ungira iyo nama, kutigeze ungira, ubu koko urambwira ngo ni njye wabengaga, wagira ngo Mana yanjye. Si wanze ntuza? Nanze nde? Si wanze ntuza Tubyihorere. Kanyabitoki? Igihe cyatakaye ntabwo kiba kikigarutse. Ngize mu bintu tuganiriye nkuyemo isomo rigira riti: urambwira ati nabuze umuhungu ujya kugwa, rero ndashaka kugwa iwawe. Sha, umaze kubora gutyo, ubwo urumva biravamo? Mba nkubwire. Wabaye imborera ngo Twarakuranye, twakinanye utw'abana, Barakumazemo twatobanye umunyu. utwondo, nta kintu na kimwe tutigeze dukorana muri ubu buzima. Ubu barakunyunyuje, barakumaze, njye ntwara ibikatsi. Bate, korera Imana basi, nk'umuntu, nk'umwana wo kugira na uragira nandagare ku gasozi. Njye ry'igikatsi, njye abandi baranywa Ngaho basi. isukari. Tubikore gutya, tubikore basi byo kujijisha kugira ngo nkure mu isoni. Byo kujijisha ni ibintu byose nzaza nimenya. Nzimenya pe. Uzajya untunga, ugenda uzana utwenda iwanyu se. Ayo, tuzaba dufatanya nyine. None se ko utangiye kunyiba? Ntabwo nkwibye, ntabwo. Utangiye Ntabwo kunyiba, ngewe wagera ntabwo ari iwanjye. uko narezwe n'izina ry'ubusa, None nta kintu unsakira iki? mfite. Unamuheta. Urakoze. Nuza nta birongoranwa ntungereho. Ibirongoranwa si ubu ndabyibaga ko mwagiye mureka gufatanya abantu n'iminsi. Ubu se.